Zaburi ya 78, murongo wa 19 tugeze kwa 21. Turasimbuka dufate na 23, ubundi kandi turaza gusoma no muri ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, igice cya 6, umurongo wa 5 tugeze ku wa 12. Wumva turasomaho hombi, adusome. Bagaya Imana bati: "Mbese Imana ibasha gutunganiriza ameza mu butayu? Dore yakubise cya gitare, amazi aradudubiza, imigezi iratemba. Mbese yabasha kuduha n'umutsima? Izabonera ubwoko bwayo inyama." Naho dusimukiye 23. Ariko itegeka ibicu byo hejuru, ikingura inzugi z'ijuru, ibagushiriza amanu yo kurya, ibaha ku masaka yo mu ijuru. Bose barya umutsima w'abakomeye, iboherereza ibyo kurya byo kubahaza rwose. Amen. Reka dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, igice cya 6, umurongo wa 5. Yesu yubura amaso, abonye abantu benshi baza aho ari, abaza Filipo ati: "Turagura hehe ibyo kurya ngo aba bantu, turagura hehe ibyo kurya ngo aba babone ibyo barya?" Icyatumye amubaza atyo, yagiraga ngo amugerageze, ubwo yari azi icyo ari bukore. Filipo aramusubiza ati: "Imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyakwira, nubwo umuntu yaryaho gato." Umwe mu bigishwa be, ari we Andereya mwene se wa Simoni Petero, aramubwira ati: "Hano hari umuhungu ufite imitsima itanu y'ingano n'ifi ebyiri, ariko ibyo byamarira iki abantu bangana batya?" Yesu ati: "Nimwicaze abantu." Aho hantu hari ubwatsi bwinshi, nuko abagabo baricara, bari nk'5,000. Yesu yenda ya mitsima, arayishimira, ayigabanya bicaye, n'ifi nazo azigenza atyo nk'uko bazishakaga. Bamaze guhaga, abwira abigishwa be ati: "Nimuteranye ubuvungukira busigaye, hatagira ikintu gipfa ubusa." Amen, amen, haleluya. Abanezerewe kuba mu nzu y'Imana, haleluya! Tuyongere icyubahiro, iragikwiriye. Haleluya! Ndanezerewe cyane. Abo twari hamwe mu teraniro rya mbere, twaganiriye ijambo ry'Imana ryagiraga riti: "Hejuru y'amajwi menshi urimo kumva aguca intege, kujyana kure cyane y'ibicandege byose, hejuru y'ayo majwi yose ukeneye kongera kumva ijwi ry'Umwami wacu Yesu." Amen. Ariko umushumba wacu tuyoboreye gahunda, aravuze ya magambo yose agiye atubwira n'indirimbo za Betelehemu, numva byose barabihanaguye. Uyu mwanya rero, weho uri hano, Imana igize ijambo ku mutima ivuga ngo Yesu azi icyo ari bukore. Yesu azi icyo ari bukore. Arakizi ntakizi? Haleluya. Ntabwo njya kure, shaka koresha iminota mike ishoboka. Amagambo dusomye arasobanuye, muri Zaburi harasobanuye, nta fizike irimo ntayo. Hari igihe ndi kwiga trokome, hari igihe bazanaga fizike na shimi ngumva umutwe urandiye ngasohoka. Ibiro nta fizike irimo, nta shimi irimo, ntayo. Kuko niba wumvise ni amateraniro abiri kandi arimo ibibazo, ikibazo kimwe, bahuje ibibazo. Iteraniro rya mbere baragaye Imana bati: "Imana ishobora kudutunganiriza ameza muri ubu butayu?" Iyi Mana Ko turi mu butayu, ko turi muri situation igoye, ko tubona iburyo n'ibumoso n'imbere n'inyuma, twabona nta kintu, nta masoko, nta mazi, nta byo kurya, nta mafaranga, ishobora kudutunganiriza ameza muri ubu butayu? Imana ishobora kutubonera umutsima tukarya? Iyi Mana ishobora kudu yabura? None se iyabura umutsima irabona inyamara? Ngo nubwo yaduhaye amazi, nubwo yakubise igitare akavamo amazi tukanywa, ariko se koko uyu munsi dushobora kubona umutsima? Dushobora kubona inyama? Imana ibabarira aba bantu bari bageze kure cyane. Mpamvu bari bageze kure, bari bibagiwe imbaraga z'Imana. Umushumba yatubwiye ngo hano inzara i Samariya, inzara, ariko ibyo kurya ngo byari inyuma. Ubushize yatubwiye ngo hagati y'ikibazo n'igisubizo harimo santimetero 50. Haleluya, haleluya. Regional yarabivuze, umushumba yarabivuze, iteraniro rya kabiri, kandi muzaga mwariye ubugari tu. Haleluya, haleluya. Iyi Mana bari bibagiwe gatoya ibintu baboneye ku Nyanja Itukura, kuri Rouge Mer, aho Imana yaje igacamo umuhanda, abantu barenga miliyoni 2 bagatambuka, n'abagore n'abana babo n'amatungo yabo n'ibyabo byose, bakanyuramo, bagaca mu nyanja, bakanyura ku butaka nk'ahumutse. Bari babyibagiwe, bari bibagiwe umunsi bagera ku mazi y'Imara, bakahaba iminsi 3 ku mazi asharira, ariko Mose agatakira Uwiteka kavuga ngo aba bantu bakeneye amazi, kandi amazi turi hamwe nayo arasharira, ararura. Mose, Imana ibwira Mose ngo tema itabi ry'igiti ujugunye muri ayo mazi y'Imara, ayo mazi araryoherera, ayo mazi arahumanuka. Abarokore twumvishije igiti twumva umusaraba, iyo twumvise umusaraba tureba uwawugiyeho, uwo ni Yesu. Muri ibyo ngo ndashima umusaraba, ndashima na Yava, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Bari bibagiwe ibyo baboneye, ibyo Imana yakoreye Farawo. Farawo ariko Yobu aravuga ngo nzibuka ushobora byose, ntabwo ishobora kurogoya umugambi wawe. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Yesu azi icyo ari bukore. Mama J, Yesu azi icyo ari bukore. Yesu azi icyo ari bukore. Press, Yesu azi icyo ari bukore. Kawumva icyabaye. Dufate iteraniro rya kabiri hirya twumvise muri Yohana. Yesu ari kumwe n'iteraniro ry'abantu benshi, bavuga ngo aba bantu sinshaka kubasezerera amaramasa, isari itabatsinda mu nzira, ndashaka ko mubagaburira. Ngo baza Filipo, Filipo shaka ibyo kurya tugaburira aba bantu. Filipo atariko Yesu rwose, ariko Yesu, ariko Filipo nawe Imana imubabarire, ariko Filipo rwose, atariko Yesu rwose. Filipo, aba bantu bangana batya, reba 5,000 abagabo gusa, urabona aba bantu twababonera ibyo kurya muri ubu butayu? Niyo wagira amadenariyo 200, denariyo niba nibuka imwe yari umushahara par jour, niba nibuka ahari yari igihembo cy'umunsi ku mukozi. Niyo twagira denariyo 200 tukajya guhaha ibyo kurya, naho umuntu yafataho kanzinya gatoya cyane, aba bantu bababonera ibiryo? Uwo Filipo avuga nawe aramuzi? Oya Betelehemu, uwo Filipo avuga nawe ubwo aramuzi? Yamwitiranyije rata Mamadani. Buriya ibyo ari kuvuga azi, uwo ari kubwira aramuzi. Yagize ngo ni nyirasenge, yagize ngo arabwira se wabo, arabwira Yesu umwami w'abami. Haleluya! Ariko ngo muri iryo teraniro harimo Andereya mwene se wa Simoni Petero, ngo nawe yari ari mu iryo teraniro, ngo ashyire ukuboko hejuru bati: "Rata Yesu, rata Yesu, hano hariya ndabonaho umuntu, mbonyeho agahungu gafite imitsima 5, gafite n'amafi 2." Urumva ibyo bitekerezo by'abantu byombi bihuye. Filipo ni ndi bishoboka, ngo we akorera muri ndi bishoboka, akorera muri ndi bishoboka minus ndi bishoboka, ndi bishoboka, ndi bishoboka, ndi bishoboka, ndi bishoboka, ibintu byose ni ndi bishoboka. Tugiye gushingira Leya, ndi bishoboka, ndi bishoboka, ndakugirira neza, ndi bishoboka, ndakugaburira, ndi bishoboka, urubanza ndaruburana, ndi bishoboka. Ni muri turi hamwe, ngiye gusoza, turi hamwe, ndibi ndakurengera, ndi bishoboka, nzagutabara, ndi bishoboka. Ariko amajwi wahora nayo yose, ibyo wahora nabyo byose, hariya mu rukiko rw'ibanze uzasoma hari amagambo menshi bakunze kugira, urukiko rukunze gukoresha, rumaze gusuzuma, rumaze kubona, rumaze gusuzuma, rusanze, rutegetse. Kera nari muri droit, nuko ari ibibazo byagiye biba, ariko kera nari muri rutegetse ko, urumva, rumaze kubona, rumaze gusuzuma, rusanze, rutegetse. Hakaba n'undi rugira ngo iteka rya, mbese mwumva se iteka, ariko hejuru yayo yose, haleluya, hejuru yayo yose, hejuru ya rumaze kubona, hejuru ya rusanze, hejuru ya rwemeje, hejuru ya rutegetse, hejuru y'iteka hari haleluya, hari Imana ishobora byose. Hari Imana ishobora byose. Wabagitondo nababwiye ngo hari umuntu wigeze ambaza ukomeye, arambaza ngo uzi icyo ndi cyo, namubwira ngo icyo ndazi, ngo uzi icyo ndi cyo, ngo icyo ndazi. Umuntu apfa kumuzi, kandi Imana itandekuye, kandi Imana itandekuye. Haleluya, abo turi hamwe, haleluya. Hejuru y'ibyo byose hari Imana nyamana, uko mushomba kunze kubitubura, Imana tutabeshyera, dufite ubuhamya. Wicika intege rero ubutayu urimo, iyakoze biriya, ongera uyirebere mu bya bindi yakoze, ongera uyirebere mugeze ku nyanja, kuri ya nyanja, ongera uyirebere uri kwa Farao, Farao yakwimanye yanze kukurekura, ongera uyirebere ku mazi y'Imana, ongera uyirebe, urasanga ari Imana ishobora. Naho uri mu butayu iragutunganiriza ameza, naho uri irakubonera inyama, irakubonera amanu. Twasomye ngo ako kanya ngo Imana ati kandi aba bajinga nabo kangwereke, ngo itegeke ikirere. Haleluya, haleluya. Ngo irategeka umuyaga urahuhuzana indurumbutsi, niko bivuga ngo indurumbutsi, ingware, ingoko, tureka tuvuge inkoko. Ngaho mufate mwa abaturage batizera bashidikanya gusa, mufate mwa abasivile. Ngo barafata inyama, baratunda. Bibiliya yavuze ngo ibaha manu ikozwe hehe? Mu masaka. Manu ni ijambo ry'igiheburayo riva ku ijambo ry'igiheburayo ngo manihu. Ibi ni ibiki? What is ndeke perezida, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ngo bararya. Simoni rero, Andereya mwene se wa Simoni Petero, aravuga ati rata hariya hariho umuhungu ufite udutsima dutanu n'udufi tubiri. Reka dusoze tuvuga ngo ari Filipo ari Simoni, ushaka kuba umwigishwa wande? Ku mwigishwa wa Filipo, ku mwigishwa wa Simoni, wa Andereya Petero. Wande? Ushaka kuba umwigishwa wa Andereya? Ahantu ukabona ibintu byose birashoboka.